아가 해야 먹어? 아가 해야 우리 겨울 원재리에 물어 꽁꽁 냈어 비봤어 이런 거 삼아 약간 지옥자고 이거 지성이 Ngonde Murangwa Natinya kubivuga se Nimu natsi undi mo ndaramira Kumbona mwese mwandakariye Nagize ntabwo ngomba Iki Mama bivuga Nikorfa mukecu tafatanya na gahinda mvanya no muntu atana anakumena mukecu gena anakumena Iyi ni renga reka Ibyo bicurimo Mumene Nuno kumdarenze none Nikor Ngorema becugo Ngumbiya mugiga ni mugihe mugihe Bindi Amaboko yange rero ndoro Yere kurubanza Rikira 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 Ngusho wanjeriye murugo umpese bibazo Nibanga sama yakachiho Ni wongiye kuntezabise. Ikibazo yewe arantu cyangwa akwishyura yakwishyura
mota murakoze Nicare ntuze umutese numve ngo nsubiye mu rugo ngiye guhangana cyangwa se ngiye gushyira agapira hasi cyaka iyonje nubwo sonda oya nikina ngo kugenda none se mfite aho kujya aha Nakumura na soja wone ko ntoje gukora amasu. Wowe ndumva ngeze mbyibagirwa. Oya mukuru mbwiza ukuri. Ngiye kuko warantoraguye ndurwana watoraguye muri mondi simbimenye. Mukuri. Urabura urabura gutuza ngo tujye guhaha dutekere mu rwayi warangiza ukambana ngo waratoraguye koko. Oya reka Ariko nibyo bituma ukomeza kunyubahuka umpamagara mwizi ngaho papa ngaho mbwira ukuri urashaka ngo ukuri aho gutekereza uri ngiye uramutse ungana nkanje wari wizi umuntu ko ari papa wawe okay tuza mwana wange ngo ukuri wambaje ngo waratoraguye umva rufa
nkubwize ukuri reka ngukuri noneho rwose cyane mbwira rufaro rero umwana wanjye mama we yarapfuye ntakiriho mama we yarapfuye ntakiriho nta nubwo ndiswa ibyo ubimenye bishatse kuvuga ngo nuranaga ari nyogokuru ubwo yenda urwana oya tuza ngo umva tuza ngo ukuri ko byagenze rufaro rufaro njyewe nandi kwitemberera muri gahanda iyo hehe muri gahanda iyo gahanda tega amatwi nkubwire banze utega amatwi umve noneho nza kujya ku mudamu wapfuye wahotiwe umwana ari kumujira mu mugongo niko kujya gute niko gutafata umwana ndamucomokana ari we njye ni wowe ubyumva urabyumva niko byagenze ufata umwana uramujyana usiga nyina ari umupfu arimo araborera aho ngaho ku gasozi yishwe n'iki mura basi ko mutangiye utangiye kurakara reka mura ntabwo byanungura rero wabarishe mama rufa mbona uri umuntu w'umugome n'ubundi rufa rufa ahubwo mwamushinguye he rufa tega amatwi nkubwire mwana wanjye ni ukuvuga ngo jyewe nagutwaye polisi reba polisi reba nagutwaye polisi reba bajya gupima umurambo mama mwamushinguye hehe mura umva nkubwire mwana wanjye ibyo bintu umva niba ngo nkigutwara kubegura icyo gihe ntabwo nongeye kumenya indi nkuru ntabwo byumvikana kubyumva neza umva n'izina rye rwose pe icyakubwiza ukuri ko nta nubwo ndizi rwose kuko ugira ntiyitambukiraga none reba ukuntu utangiye kunyabiza umuhamagara ngo murangwa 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 naho uku niko kukuzana mutesi akubera mukaswa gutyo ariko umenye ko wumve ko tugukunda uri umwana wacu nawe si urankunda ariko reka mubaze rufa ubwo ngubwo nagutora kuri uru ruhinja imyaka umaze kugiramo ungira ngo urayizi mbese kuki utabimbwiye uyu bimbwira nkagaragara gukomeza kwizera yuko uri papa nkabasha gushakisha nkamenya mama yapfuye azize iki n'amaherezo ya papa umva mubwire inanze kukubwira kugira ngo ntagushyire mu mutima mubi ariko bitewe n'uko ubutitirije muri aka kanya niyo mpamvu nange mbikubwiye urakeka ubu ngubu aribwo nafite umutima mubi gusimana yanjye ese ubundi mutesi w'umwangirike ariko se reka mubaze rufa ndakwiye kumutesi muramwanga na nyogokuru na mama wawe na nyogokuru muramwanga ushingiye kuki urambwira ko nanga mutesi ushingiye kuki nahangaha muhera mutangiye kuzana imico mibi kandi ibyo byose wasanga ari umukecuru uri gushyiramo aho kugira ngo umbwire ngo urakoze warantuhaguye rwose papa urakoze papa ariko ntacyo kuva uyu munsi mutesi agiye kuba mama umuntu uzongera kumukoraho uzaba ubereye ibintu bizaba ariko se ntihari mama wawe ahubwo reka tujye guhaha tuve muri ariko nize kutuje urwana rudafite aho rubarizwa nyine rw'ubuzererezi mu gihe nkaranze kubimbwira ubu se ntabwo mba nariyakiriye rufa ndira mu gikarara ko nta mvirope iri hasi kikubaho